Banyarwanda, Banyarwandakazi, ndagira ngo mwumve uburyo ki Abarundi aribo bantu ba mbere bakurura urwango. Arinze arangije atavuze FDLR. Noneho bwa mbere Kagame arangije disikuru atavuze FDLR, ariko ijambo ryiza avuze ngo kudashyira mu bikorwa aya masezerano, ingaruka ntizizaba kuri Trump, ahubwo ni kuri bo. Beto. Era of cooperation and sustainable peace throughout the region. Thank you. Wow! Mwabonye itandukaniro? Murebe itandukaniro. Mwabonye asuhuza Kagame yagumye yiyicariye, gusuhuza Tshisekedi bibaye ngombwa ko ahaguruka. Sinzi ibyo bari kuvuga. Urugero nk'uyu Sinzi ko Murundi mubonye ako hano kantu yavuze ngo direct. President Nimushaka Kagame muze gusubiza bamusuhuje video inyuma. batamuhagurukiye, mu gihe Tshisekedi we bamuhagurukiye. Aramuhagurukiye, aramusuhuje. Ubundi Sinzi ibyo bavugana, President Kagame nta ariko kibazo na Kagame kimwe afite. yiyicariye Icyo yasabwaga akaboko ni ukwitabira gusa. iyi nama Akubita kugira ngo imitwe nyine gusa agire uruhare mu masezerano. Ariko murabona Mu ko gihe kuri uyu Tshisekedi we amasezerano Trump yose yagiye agira arahagurutse. n'ubundi yagiye ayakorera Iki kintu violation. hari icyo kivuze. Ubwo rero muri ntabwo body numva ko language, Kagame muri bagombaga diplomacy, kumuhagurukira, ahubwo hari icyo bagombaga bivuze. guhagurukira Tshisekedi, Kuki kubera ko noneho bwa nyuma atahagurukiye na Kagame nyuma nawe ngo amukore mu amasezerano maboko? agiye gusinywa Yamuhaye akaboko barebe ko gusa, byibuze Kagame yashyira mu aratambuka. bikorwa.